Yesu arura barushe ibibi byose bye kubanesha. Nimukemere ko ibibi bibanesha, ahubwo uko mushoboye munesheshe ikibi cyiza kugira ngo mubashe kubona ubugingo bwinshi. Imana itugirire neza. N'umuhanuzi Amosi yarabihanuye mu gice cya 5 umurongo wa 15 aravuga ngo mwange ibibi mukunde ibyiza, mukomeze imanza zitabera, mucira ku irembo kandi muca imanza zitabera. Uwiteka Imana Nyiringabo izabagirira imbabazi abasigaye b'inzu ya Yosefu. Ni ukuvuga ngo Imana irasaba abantu kureka ibibi bagakora ibyiza, abantu bagaca imanza zitabera. Ni Imana ivugana n'abayobozi, abantu bose bahurira n'abantu bakagira aho bahurira n'ibyerekeye guca imanza. Aba bakora mu nzego bwite za leta, abapolisi, inzego zose za gisirikare, ahantu hose abashinzwe umutekano w'abandi, abashinzwe kuyobora abandi, mu itorero, ahantu hose guca imanza zitabera, kuko imanza zibera ari ibibi Yesu avuga kandi Yesu yanga. Ariko Imana igufashe mwene data uri muri iri teraniro, wowe uteze amatwi radiyo Ishingiro, Imana irakubwira ngo ugomba guca imanza zitabera, ukanga ibibi ugakunda ibyiza. Pawulo yandikira Abaroma igice cya 12 umurongo wa 9 yarahageze, aravuga ngo urukundo rwanyu rwe kugira umuryarya, mwange ibibi urunuka, muhorane ibyiza. Tumere nka Yesu natwe twange ibibi urunuka. Imana itugirire neza. Mwange ibibi urunuka kandi urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya. Yesu arasaba ubwoko bwayo, Yesu arasaba ubwoko bw'Imana, Yesu arasaba abantu bose kugira urukundo kugira ngo bashobore kwanga ibibi urunuka. Ibibi ni ibyaha, ibibi ni ibintu byose bituma abantu b'Imana batagira umudendezo, batabona ubugingo kandi bwinshi. Ndagira ngo dusangire ijambo ry'Imana, tugaruke ku ngaruka zo gukora ibibi, ingaruka z'ibyaha, hanyuma dusenge. Ingaruka zo gukora ibibi turavuga 3 zonyine, hanyuma dusenge. Ingaruka ya mbere yo gukora ibibi ni urupfu. Mu itangiriro igice cya 2 umurongo wa 16, iyo usomye haravuga ngo igiti cy'ubugingo umunsi mwakiriyeho muzapfa. Yesu yabwiye Adamu na Eva, abemerera kurya imbuto zose zari mu busitani bwa Edeni, ariko arababwira ngo umunsi mwariye kuri iki giti muzapfa. Iyo umuntu yatandukiye agakora icyo Imana yamubujije, akigomeka ku Mana, nta kabuza arapfa. Ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Ibyaha byinshi bisatiriza urupfu, ndetse ni byose. Hari igihe abantu batekereza ko hari abo bazi cyangwa nabo ubwabo bakora ibyaha ntibapfe, ariko ndagira ngo mbabwire ko urupfu ruba ruriho. Iyo umuntu apfuye mu bugingo, nta umwana w'ubugingo aba apfuye. Icyakora hari inkuru nziza, ni uko wumvise ijambo ry'Imana akizera Yesu ababarirwa ibyaha bye. Iyo umuntu yihannye ababarirwa ibyaha bye, hanyuma Yesu yaje ari Adamu wa kabiri uduhesha ubugingo. Uyu munsi ndagira ngo ntangarize abantu bumva ijambo ry'Imana ko baramutse baretse ibyaha byabo bakizera Yesu bashobora kubabarirwa, urupfu rukavaho. Natwe Yesu yaradukijije, ubu turi abana b'Imana, turi abana b'Isumba byose. Ntacyo tuzatwarwa n'urupfu rwa kabiri, kuko urupfu rwa mbere rwose ntacyo rutwaye. Urupfu rwa kabiri ntacyo ruzadutwara. Icyari kuba ikibazo ni urupfu rwo gupfira mu byaha, ariko Yesu yaraducunguye. Imana ishimwe. Urupfu ni ingaruka z'ibyaha no kuba mu bibi. Icya kabiri
abura amahoro. Ijambo ry'Imana rirabivuga, umuhanuzi Yesaya yarabyanditse ageze mu gice cya 48 aravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha, ngo niko Uwiteka avuga. Iyo umuntu afite ibyaha aba afite umutima uhagaze. Iyo umuntu afite ibyaha hari n'abihesha amahoro, ariko ndagira ngo batangarize ko nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro y'umunyabyaha. Umuntu ukora nabi ntabwo afite amahoro, kuko ingaruka z'ibibi ziraza, zatinda ariko ingaruka ziraza. Ndagira ngo mbabwire ko umuntu uri mu bibi, uri mu byaha, ahora umutima umuhagaze. Hari n'igihe anyura ku bantu biganirira ibyabo akavuga ko ari we bari kuvugaho, kubera ko afite umutima nawe umucira urubanza. Burya bene data, abantu b'Imana bose, kuko twese twaturutse kuri Adamu kandi twahumekewe n'umwuka w'Imana, abantu bagira ubumana. N'abanyabyaha n'abafunze umutwe bakomeje umutima, nabo bazi ko bafite ibyaha, nabo barabizi. Niyo mpamvu muzajya munyura kuri bamwe bagiye gusenga bakababwira ngo mudusengere, ngo twe byanze bagiye kwinywera inzoga no gusinda no mu